Yes, reka nizere ko mumeze neza mwe mudukurikirana kuri Noah 250 kandi nawe utameze neza nyagasani akomeza kuyobore kandi akomeze akurinde akomeze agukomeze muri wowe. Reka nizere ko muri amahoro aho muri hose abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka mbashimire cyane mwe mukomeje gukora subscribe. Nonaha rero tugiye kugaruka ku nkuru y'umuhanzi bita Diezdora uzwi ku mazina ya Kayumba Caleb, wabarizwaga muri lebo ya Black Wave, ariko akaba yarabanje no kuba mu yindi lebo yari yarasinyemo imyaka 360, ariko bakaza gutandukana bitewe n'imikoranire itaragendaga neza. Diezdora rero ari mu bihe bitoroshye, ari mu bihe bigoye, ari mu bihe biruhije, aho arwariye mu bitaro i Kanombe, arembye cyane. Yafashwe gute rero? Umunsi w'ejo nibwo yatangaje ku rubuga rwe rwa Instagram ko arwaye atameze neza, asaba abantu ko bamusengera, yasaba inkunga y'amasengesho ku bw'uburwayi afite, ariko ubwo burwayi akaba ari uburwayi sasa hivi butaramenyekana kuko harakekwa ko yaba ari amarozi, kuko ntago indwara arwaye ngo ni indwara y'amayobera. Akaba ari indwara rero yarwaye avuye mu gitaramo cyabereye aho bita Kirehe, mu nkambi ya Mahama, muri kampu ya Mahama mu karere ka Kirehe, aho yari avuye kuririmbira bamwe mu banyeshuri cyangwa se mu bafana be, nkuko yari yatumiwe nk'umuhanzi mukuru wari uhari, yaje gususurutsa bamwe mu baturage baho. Igitaramo cyabaye ku munsi wo kuwa gatandatu muri weekend tuvuyemo. Yagiye mu gitaramo nk'umuhanzi nyine araririmba bisanzwe, kuwa gatandatu arataha, ariko ataha atameze neza. Ku cyumweru nabwo yirirwa atameze neza. Mu ijoro ryo ku cyumweru rero nibwo yarembye, araremba cyane, bamukojeje kwa muganga, bafashe ibipimo biranga, bamuha transferi imwohereza mu bitaro. Bamugejeje mu bitaro bamuha igitanda, kugeza ubu ngubu ni naho arwariye. Hagati aho ngaho rero reka dusimbukire mu gihugu cya Kongo, mu gihugu cy'abaturanyi, tubanze twumve Dr Wezo icyo atangaza, tubanze tugaruke ku iyi nkuru mu buryo burambuye ya Diezdora, uburyo byatangiye afatwa n'uburyo byagenze, hanyuma niba hari abafite inama cyangwa inyunganizi badufashe kugira ngo nawe ataducika nyabuneka. Reka tubanze twumve uyu muganga gakondo hanyuma tugaruke. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya aho ari, arabikugarurira akagufasha kumenya niba ukunda gukunda koko cyangwa se guca inyuma. Muganga gakondo kandi atanga ubutunzi. Muganga gakondo atanga uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera ku mwanzi wawe. Muganga gakondo kandi arakuvura amarozi y'ubwoko bwose, amahuherano, ubutegano, uburyano, ndetse akanagutsirika ku buryo uburozi bugutinya. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi w'umurima. Akoresha imbaraga z'abakurambere, aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, diyabete, kuri mihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro ndetse n'abarwaye asima n'izindi ndwara zose zitandukanye. Kandi aho waba uri hose aragufasha. Muhamagara cyangwa mwandikire kuri WhatsApp kuri nimero iri kubona kuri screen yawe. Muganga gakondo aragufasha. Reka dukomeze tureba iyi nkuru ya Diezdora, aho arwariye nuko bimeze nuko byatangiye. Umuhanzi Diezdora yajyanye kuwa mbere ubwo ni tariki 10 Kanama 2026, ariko amakuru aravuga ko akekwaho kuba yararozwe, ndetse akaba yararozwe avuye mu gitaramo mu karere ka Kirehe aho bita Mahama mu nkambi. Amaze kuvayo araremba cyane ku munsi wo ku cyumweru, ashaka kumujyana mu buvuzi bwa gakondo, ariko baravuga uti reka tubanze tumusimbukane kwa muganga barebe ikibazo afite uko kimeze. Bakimugezayo barapima bisanzwe, barapima babura indwara, bizamo urujijo. Ariko mbere yuko afatwa n'iyi ndwara yabanje guteza urujijo mu bakunzi be. Yasibaga amafoto n'ibindi bintu byose byari kuri Instagram ye, aho kuri Instagram ye nta kintu na kimwe gisigayeho usibye iyo poste yaho arwariye. Usibye gusiba n'amafoto ye kuri Instagram ye, yabanje gusiba n'ibintu byose byamuhuzaga na lebo ye cyangwa abamufashaga mu bijyanye n'umuziki, lebo ye bitaga Black Wave.
ibyo bikaba byaranazamuye inkuru ivuga ko hari umwuka mubi n'iyo lebo ye ya Black Wave yamurebereraga mu bijyanye n'inyungu mu muziki we. Akaba yaramaze n'igihe minsi itari mikeya adasohora indirimbo yaherukaga niyo bita Extra Stamina yakorewe n'uwo bita Element, ikaba yarabanjirijwe niyo bitaga Repete yakoranye n'uwo bita DJ Benda, kongera iyo nayo ikabanzirizwa niyo bitaga Zangarewa niyo bita Karite Jaune. Izo nizo ndirimbo ze ziri high ku ma platform ye acuruza imiziki zakunzwe cyangwa zarebwe cyane. Reka dukomeze dusengere Diezdora, Nyagasana akomeza murinde, Nyagasana akomeza muyobore, nawe atatuvamo kuko aracyari umwana muto kandi turacyakeneye kumva ibihangano bye, dore ko ari n'umuhanga cyane mu bijyanye no kwandika indirimbo, ajya afasha na bamwe mu bahanzi nyarwanda bakomeye cyane. Tukaba twaramumenye afasha abandi bahanzi mu bijyanye no kwandika mu ma studio indirimbo zigiye zitandukanye zigezweho, hagenda afasha bamwe mu bahanzi bakomeye hano mu Rwanda barimo The Ben cyangwa Bruce Melody. Yari umwana uganira cyane, yari umwana uhorana imbaraga muri we, yari umwana ufite igikundiro mu bafana n'urubyiruko cyane cyane kuko ari new generation, ari mu bahanzi baje vuba cyangwa bazamutse vuba ahangaha muri uyu mwaka ushize. Reka twumve stories ze cyangwa ibiganiro bye yagiye agira cyangwa mbere yuko afatwa, bimwe mu biganiro yagiye agira. Ariko inkuru hariyo nuko Diezdora yarozwe kandi yarogewe aho bita mu karere ka Kirehe. Umuryango ukaba ukeka ko yarozwe kandi yaba yararogewe mu karere ka Kirehe aho yari yagiye gutaramira mbere yuko afatwa muri iyi weekend ishize. Reka twumve bimwe mu biganiro kandi Nyagasana akomeza amufashe arwara ubukira rwose. Nanjye ndabakunda, mukore subscribe ku channel yacu kugira ngo tujye tubana mu buzima bwa buri munsi umunsi ku munsi. Murakoze cyane. Andika kuri golo ya Kizito Pasi my nigga. Iriya golo wayanditseho? Ni chefo. Kandi izo ni hit za Danger. Handika kwitwa Mami. Mami yo. Reka. Nanditseho yera. Mba nizo managiye nibagirwa nk'izo zose. Ariko izo nizo baguhaye credit izo uvuze. Izo ngizo bagiye mu credit. Nanditse no ku ndirimbo ya Mbanda. Yabaye hit. Ni indirimbo nanditse kuri album ya Bruce Melody, ariko Bruce Melody niba bihizi ko nanditseho, niba sinzi. One shout out to the king. Album gari nanditseho kitwa Marijuana wayanditseho? Bruce Melody Marijuana. Marijuana kabisa. Bruce Melody. Iyo ndirimbo uzi ko yomenya ko guys, mumeze gute kuri TikTok ndabasuje bya hatari? Oya, Bruce Melody ntabwo Marijuana arimo arayibona. Ndashaka kugira ngo abantu mumvisha indirimbo za Bruce Melody nziza batamenye. Ndashaka kuri album iheruka. Bruce Melody niyo yonyine agira amahane, ntabwo aruvuga ngo niheruka, nyine nuvuga ngo ariko ntabwo ariyo yonyine wanditseho kuri kuza Bruce. Twakoze no kuri Nuza, ariko ntabwo nzi ko ari kuri izahinduka. Twayikoze ikiri draft cyane. Iriya Munyakazi, ntabwo Kalasi yari irimo, yari kuri yari imeze. Munyakazi Njye na Element turi kuri studio nyine, tukaba turi gukora ibintu bya Danger by'ama draft, turi gukora nyine art gusa. Ariko tutafite vision y'indirimbo, turi creatinga gusa. Reka tumere nkaho twumva kuri Marijuana, utubwira ahantu wanditse amagambo yawe. Verse ya mbere.
uvuge ati iryo ngiryo ni iryanjye. Shiramo nari. Sawa. Ariko bari kera kwe. Oya urumva? Nk'iyo verse ya mbere hafi ya yose ninjye wayanditse mfatanyije na Element. Actually yo ndimo tuyikora ntabwo Bruce Melody ari muri studio. Yari njye na Element gusa muri studio. Ni ukuvuga ko ibi biboro Bruce Melody we yaje ashyiramo amajwi gusa. Anakosoramo nyine nk'umupro akosoramo ituboro tu. So indirimbo nyinshi rero ni uko nguko wagiye uzikora ukazisiga muri studio ukagenda. Hari indirimbo nyine agiye nkorana na Element tukazikora turi kuzidraftinga nkahita numva nyine hagiyemo undi muntu like nkavuga ni fresh Element kuko hari ukuntu Element afite nka inspiration akavuga ngo no twicreatingire tu. Kubera iki niba ukorana na Element gutyo kubera iki wowe udafite n'indirimbo na Element? Bizi gute ko tutazifitanye nuko zitarasohoka? Ntabwo zirasohoka ariko zirahari. Nka ryari uzasohora indirimbo ya Element yakoze? Uno mwaka. Ryari? Uno mwaka kabisa. Uno mwaka nzasohora indirimbo Element yankoreye irenze imwe ahubwo. Reka. So shaka agomba kumblessinga. So rero gute umuntu iyo ashaka kugira ngo mwandikire indirimbo bigenda gute? Hari indirimbo hari abantu ujya wandikira bakakwishura? Yego njya mbikora cyane kabisa, njya ngurisha n'indirimbo kuko mfite indirimbo nyinshi. Abantu bashaka ko mandikira bajye bagwa kuri DM yanjye. Simba narayishyizeho se. Abantu bashaka kuba niba mfite imizigo ya danger bro, bino bintu biranyorohera fo. Kwandika birakorohera byadaje. Ariko uzi ko ari byo abantu bari hano nari ndi muri studio hano mpamagara Diezdora ndamubwira Diezdora ndi muri studio ndashaka kunyandikira verse y'indirimbo. And then Diezdora yampaye iminota 5 ahita anyohereza verse. Nakoza n'indirimbo yose. Wayinyohereza n'indirimbo yose? Kabiza ngera mba tayari cyane. Urarenze wera nanjye ndakwemera byatari ndabona wera yambwiye kanyemera. Hari umuntu ukubwiye ngo arakwemera? Ndimo ndagenda mbareba hano. Ngoma ryari uzagere Goma ryari DRC. Anyways, Diez. Yo. Ubu gahunda ufite katuvuge mu myaka nk'itanu ubu ngubu urumva uzaba ugeze kuki cyangwa niki ufite mu mipango in 5 years from now? Ngewe mu bahanzi mukwiye kwitegamo ko nshobora mu bahanzi mwitegamo ko bashobora gufata music nyarwanda bakayishyira ku yindi level. Mujye nanjye mumbaramo. Abahanzi bange babonye Sensei ahamagara kuri stage. Sensei yakwamaga kuri stage? Sensei ye. Ntabwo wabibonye? Yarakuye kumenye gute? Nyine bageze mu Rwanda baravuga ngo ninde mu top artist baravuga ati Diezdora. Oya. Bamaga yageze mu Rwanda baza top artist bamuga ngo ni Diez. Ako nanga kibe baguhaye. Nje barimo baranshinyagurira ndabona ntacyo bama ariko mukomeze mumungereze ku 1013 twagira umuntu utanga agatima tujye ku 1013 cyangwa umuntu wari wese ageze Diezdora tumugeze ku 20. Mungereze Diezdora ku 20 banyarwanda akazi 20. Asubu kuri TikTok ninde musano urebwa cyane? Ninde musano mujya muzana karebwa fo? Hano kuri TikTok? Njyewe ntabwo ndaza cyane ntabwo ndazana abantu cyane hano nzanya abantu bake yakoze nibwo
nyitangira gukora izi live za TikTok, ariko ndibaza ko umusani wazana hano kuri TikTok akarebwa cyane n'ubunini Bruce Melody. Ariko nuko tutarazana The Ben, nzazana Ben, nzazana Mbonye, tuzareba Ben na Mbonye uko ninde urusha uwundi, koze biho ndabizi ko barusha Bruce Melody for sure. Uruhande rwabwo twarwumvishe. Njyewe erega Bruce Melody, erega Bruce Melody nk'abantu mujya mwe abantu b'abafana ba Bruce Melody, ikintu batajya bamenya kuri Dumba nuko bo bafana Bruce Melody, ariko ngiye Bruce Melody mvuga ukuri erega je ndi umufana wa Bruce Melody, ariko at the same time ndi umuntu w'umwana analyze and ibyo mvuga ibyo uko mbibona niko mbivuga. Rero Bruce Melody ajya aboneka kuri live arimo aratapinga nawe arimo arasabiriza. Erega we urabona ukuntu bikurane gusabiriza. Bruce azi kubikora kubi cyane. Nguma babwira ngende umufana wa Bruce Melody nkaba umukunzi wa The Ben. Blandine mwa. Shimira abaguhaye gift, reka kuzajya ukisinga abantu. Abagutamo gift ni bushikisinga. Uruma ntabwo ndamenya kubireba neza nge. Ntabwo uramenya kubijera. Umuntu araza akaguha gift ugahita wirebera iriya. Warangiza ubundi akaza akahita kubwira ngo ndagukunda ngo nwa. Abari kuma gift bo rwose urumva. So yeah, basically nuko nguko ni Bruce. Ndibaza ko Bruce yaje hano niwe ubufite abantu benshi baza bakamureba, banago nazana abantu benshi. Kandi ikindi kintu mu 13 byageze uri kubibona. Ndashaka ko kugeza ku 20. Ndashaka ko kugera ku 20. So twagiye. Iyi ndirimbo ya Kenny Solo ikoze mu buryo bw'indirimbo yawe, ndabona igejeje miliyoni 1. Ikoze mu buryo bwa repete. Banyarwandakazi niba muzi indirimbo yitwa ya repete, ndashaka ko munyumvira iyi ndirimbo ya Kenny Solo nshasha nanone. Kara ko cyobaretse gukora za challenge zo mu modoka. Ntabwo abantu bari bafite amafaranga bampemba, kandi nacaga amafaranga menshi. Kubera ngiye kugira ngo korere ya challenge ugomba kuba ufite $1,000. Nkabona kugenda kwisebya nkazunguruka inyuma, nkagenda nkagira cya kibuno nkakubita ikibuno. Udafite ayo mafaranga izina narinze kuryubaka, page irahari, abantu baranzi barabikunda, mbikora ndumwe ku isi yose. Ufite amafaranga ahagije ku buryo nakora ibyo bintu. Hasugu bije nibyo bigoye se kurusha kuzanga gusabiriza. Biragoye cyane kubera indirimbo yawe ngomba kwicara hasi nkamara nk'amasaha 5 ndimo ndayumva nyifata mu mutwe. Nkambara nkakoresha data yanjye, nkakoresha imodoka yanjye, nkakoresha ibintu byanjye byose, nkakoresha kila kitu. Abana banje babaraho ngaho gasa kubona abana ndabasize ndimo ndafata indirimbo z'umuntu nshobora kuba ndimo ndarera n'abana nkahita mbasigaye nkabatari ngo ndimo ndafata indirimbo yawe. Noneho brand nubatse ndi international, mba ngiye kukwereka abantu bose ku isi wowe ufite amafaranga nakorera. Uvanga igiceri nicyo kibura. Igiceri nicyo kirimo kirabura, amafaranga miliyoni mwereke, miliyoni y'amanyarwanda mwereke mu gitondo indirimbo yawe ndahita ngikora. Ya bintu byari birenze wa kintu. Nushaka dore mwanga gukora izacu uzi nka challenge wakoreye umuniga umubebe twa Irasta kunirenze. Iyo nakoreye Ayasta irarenze ndayikunda fo. Adam better but look like a baby in a coat. Niya challenge kunirenze. Desdera iyi ndirimbo naringiye kukubazaho, ntabwo utinya ko Kenny Solo yaje gutya akakora nk'iyi ndirimbo abantu bazatwara style yawe? Ntabwo bishoboka bro. Zimeze gutya. No kuvuga ngo icyambere so yayikoze fresh bya atari. Kandi nyine ya ni style umuntu wese yakora. Ariko nyine reka ngende fasata ya bya atari ejo bundi nzabakubita n'ibintu bitandukanye na biriya kure cyane. Iyi ndirimbo ya Kenny Solo mu kwezi kumwe ikwije miliyoni 1.
Keniso ni star rega. ariko nawe uri star. Spectacular. Ni iyihe ndirimbo ya Keniso ukunda? Haso. Ubu Haso kabisa. urashaka gukora collabo nande? Ose collabo ntabwo nzazizamo neza amakolabo ni ngiye kuyatanga ubu. Ariko abantu bansabye collabo na Shemi twarayikoze warayibonye? Collabo na Shemi irahari? Kuri album? Kuri oya yarasohotse. Ubu ninde wahaye undi collabo, ni wowe cyangwa ni Shemi waguhaye collabo? Twakoze gusa iri kuri YouTube channel ya Shemi tu. Ubwo ninde wabarahaye? Kumwe no biggest. Kumwe oya twahaye collabo mu DJ witwa DJ Junior. Ariko boro mukayishira kwa Shemi. Yeah. Nuwe muhanzi wifuza gukorana nawe? Taiga yanyemereye collabo, ahubwo Taiga munyishurize collabo yanjye yanyemereye. Ya nayo uzabona. Nkunda Ndegeze bro. Nguciye intege. Iyo collabo ya Taiga ntayo uzabona. Nyaza amenyo ngo ndarya ruhaya. Reka mbabarira, ahubwo ushatse washaka ya Bruce Melody, koze Bruce Melody azigusara gutya akaba yagusaba muri studio agahita bikora. Kandi murabizi ko mwese ndi umufana wa Taiga. Ariko ibintu Taiga ko ashoboye ndabizi. Waridekeraye ariko Taiga ajya no mu mizigo mani. Muwande muzigo yaguyemo. Wakid Gaju. Wari Taiga w'ico gihe. Erega ariko surajya ngo Kid Gaju byabaga byoroshye. Kid Gaju umustari. Kid Gaju uramuzi se ukuntu yabigenza buriya? Kid Gaju ni umuntu Ben ashaka kuvuga ati ndaguha collabo. Mukumvikana bimwe Ben ajya habya abantu akababwira ati ejo turi kuri studio. Noneho Kid Gaju iyo muvuga ize ngo ejo akagira kuri studio akasanga ntabwo uhari. Niyo waburinde abagomba kugusweza ako kanya. Oh yes. Nukuri kw'Imana. Noneho Ben savuga ikigande. Bavuga ikiganiro ya Kid Gaju, ikigande nico yiyumvamo cyane, ashaka kumuga bakabwira ati wambwa urihe mu kigande. Na hit ya Ben ayo ati wambwa urihe. Ndi kuri studio buriya Kid Gaju agiye amubwira ati buriya Ben yaravuze ati mumbabarire Kid Gaju nkore collabo ndangize ngende bitarabantuza. Kid Gaju nabo mbwira ubundi yayihaye. Kid Gaju mukuremo ko yandabizi Kid Gaju yirwanyeho. Oya Ben yagira umutima mwiza bro. Ben yagira umutima utanga. Nyine yatangiye ye collabo yindi. Tanze collabo, yatanga collabo kwa ba Chris Easy, yatanga collabo kwa ba Kade, yatanga collabo kwa bande. Ziriya ntabwo nzita collabo. Mbaza kubera iki? Kubera iki zitazita collabo? Kubera deja yahaye collabo abantu bafite indirimbo zifite miliyoni views 10 zande, barajya gukora munda, barajya gukora za jugumira na collabo. Ndashaka ahe collabo nk'umuntu witwa Shemi cyangwa Diezdora. Ariko umuziki uracyari mani n'igihe kiracyaraza dukupita. Netse ko atari marazisora kandi ari marasaza yanarongoye. Amaze igihe kurongora kamaze igihe kinarongoye. Bafite n'umwana. Naramubwiye ati kora ibintu ukiri umwe utaragira inshingano nyinshi. Bafite n'umwana Sentongo, asigaye afite umwana Sentongo. Ati imizigo turayiba kubita turi twenyine mukayikunda mani ntari. Ben yisubireho. Niyo mpamvu rega tujya tumupinga tukavuga ati de Ben ntabwo arimo arakora cyane, sibyo? Kubera nubwo atasohorize nibura yasohora collabo akaziha abana batoya, akaba afite ikintu arimo aramarira nka societe cyangwa umuziki nyarwanda. Areke kuzajyaza hano de Ben akaza akayorayora amafaranga ngo kuri New Year's Group tuzakwihinduka wowe Ben.
uraza ukayora amafaranga ahantu utubatse inzira, ngwino nawe ufata abana batoya ba Shemi aba ba Desidora ureke kwifunga kuri ba Kevin Kadekozi deja barangije kubatwika, tuzakuhinduka News Group uze usasa uzivyiririmbana sabyiririyo ujya byeyimbiragwe beno ujya byeyimbiragwe uzabyiririmbira nakazi kawe ijambo ry'ikigane n'imwe ryonyine. Uzaza no kuri New Year's Groove hano usange nta muntu uhari. Tebeni bantu baruzura. Niba urayihe Shemi mwene wanyu. Ariko nuza hano kudukuramo amafaranga New Year's Groove iba yuzuye. Afata amafaranga akabura. Nk'ubu yafashe amafaranga yarabuze muracyamubona. The Ben New Year's Groove yarangiye afashe amafaranga na post nawe ntabwo ashobora gukora post y'umugore. Agomba kujya ku mazi muri Shaza akabanza karya gake gake tuje kumushyiraho pressure. Oya. Nk'ubu ngubu yakabaye ari hanaza gusabiriza gift nibura abafana bakamubona. Ubazagaruka arimo aratubwira